Ndagusuhuje we tujye kubana muri aka kanya. Nk'ibisanzwe rero, tugarutse muri ya gahunda yacu yo gusobanura amazina. Aka kanya tukaba tugiye kurebera hamwe ubusobanuro bw'izina Claudine. Claudine rero ni izina rihabwa umwana w'umukobwa. Iri zina rikomoka mu Kilatini, aho rishatse gusobanura ucumbagira. Dore rero bimwe mu bintu biranga ba Claudine. Ba Claudine bakunze kurangwa n'umutima w'impuhwe, ni abanyamahoro, babanza gutekereza cyane mbere yo kugira icyo bakora. Ni abajyanama beza kandi baba bashaka gukemura ibibazo bafitanye na bagenzi babo. Claudine rero ni umuntu wiyumva kandi ufite imbaraga, agira amarangamutima menshi, agira igikundiro mu biganiro bye n'abandi. Iyo arakaye ngo ntabwo aheranwa n'agahinda, ahubwo ashaka icyatuma yishima. Arashyikirana kandi cyane cyane akunda kuganira n'abantu no kubafasha mu bibazo bagiranye hagati yabo. Guhitamo akenshi ni ikibazo gikomeye kuri we. Claudine kandi ngo ntabwo ajya yita ku bwiza bwe ngo abutindeho, anyurwa n'uko ari. Ubuzima bwe bw'amarangamutima ni ingenzi kuri we, kandi guhungabana ku marangamutima ye ngo bigira ingaruka zikomeye cyane iyo byamugezeho. Ubusanzwe agira imico myiza, wenda usibye rimwe na rimwe mu gihe urukundo rwe rwacitse intege, nibwo agaragaza ibikorwa bitari byiza birimo nko kwigomeka. Claudine rero ngo agira icyivugo akunda gukoresha ngo "Niba unkunda unkurikire". Claudine ngo iyo atageze ku cyo yashakaga ararakara cyane bikabije. Imyitwarire ye rimwe na rimwe ngo hari igihe ibamo gukabya iyo bigeze mu gihe cyo kwirwanaho. Akenshi bavuga ko rimwe na rimwe usanga aba ari umugome. Ngo Claudine ngo iyo ageze mu rukundo ngo ntabwo yinangira, ngo iyo akunze aba akunze kandi avugisha ukuri kuko ntabwo azi kubeshabesha. Ngo Claudine iyo yakoze amakosa arayemera ndetse akabisabira imbabazi, ngo si nka ba bandi baba batsimbarara. Ngo uwo yakunze arabimugaragariza ndetse akamuratira abandi. Ngaya rero ngubwo ubusobanuro bw'izina Claudine. Nawe niba ari izina wifuza ko twagusobanurira, utwandikiye muri comment maze tuzarigusobanurire. Hagati aho rero ntugende udakoze subscribe, ukore like, utere na comment, ukore no kunzogera kugira ngo ujye ubona ibiganiro byacu mu ba mbere. Ndagushimiye wowe twabanye muri iki kiganiro, nkurarikira gukurikirana icy'ubutaha. Njye twari kumwe ndi Mr Felix. Imana ibarinde, naho ubutaha.